ushobora kujya kunywera fanta mu kabari? Yego. Sure? Yego. Kandi uri umurokore? Yego. Kubera iki se? Ubundi agakiza si intambara, ntabwo ari intambara yo kuba ariko ni ubuzima. Nicyo nshaka butandukanye n'ubuzima bw'abandi barimo. Nicyo nshaka kukubwira. Igihe wasomye umuntu ugasa naho ugumisha umunwa wawe kuwe bikarenza igihe, ntabwo biba bikitwa gusomana, biba byabaye irari. Ngaho tubwira igihe nyacyo cyo gusomana kw'abarokore. Bemerewe gusomana igihe kingana iki? Ntabwo gusoma umuntu ari icyaha. Noneho hari ibintu abakera bahinduye amakosa, ariko twebwe uyu munsi tubona ko bitari amakosa. Birumvikana kunyamenya ko ibyo uvuga ari byo. Umukobwa mukundana yambara ati? Umukobwa dukundana. Ni uvuga mu yandi magambo, wowe gusogongera ku nzoga ntago ari icyaha, ikibi ni ukunywa nyine ugasinda kugaragaza ko wanyweye. Uvuze ku nzoga turacyaganira. Wowe umuntu kuvuga ngo usomye ku nzoga ugasogongera ukanika kabyeri ukabasha kunywa gakeya ku buryo nyine bitagaragara ko nakanyweye, ibyo nta kibazo. Wowe nakumvishije nanone ushobora kuba nanone abakristo cyangwa se abantu baza mu rusengero biyambira nk'utuntu kudukora tugera hano, utuntu tumini, abo nta kibazo ntacyo bitwaye, binjire. None si uwo muntu wamwirukana mu rusengero? Ariko se aje wamwirukana? Ntabwo wamwirukana, ariko ntabwo wabura kumubwira ko akwiye kwambara neza. None habibwirwa ryari? Habibwirwa n'igihe wabimubwiriye, ariko ikibazo nuko mutayimubwira kubera ko namwe mureba mukabona mukeneye gukomeza kureba uwo muntu, mukabona birabaryoheye bigatuma mutabivuga. Oya, si cyo rero. Biragoye kubona umu evangeliste nkawe ahana abantu ngo mwambare neza ngo mwikwize. Kubera iki? Kubera ko akenshi na kenshi ari igihe ntekereza ko bataranahindutse, nabo bakabona ati nkabara nibo tuba dushaka bajye baza twirebere. Ijambo ry'Imana ravuga ngo y'abana b'Imana bateranye, igitabo cy'urwibutso kirabumburwa ko noneho Imana igatangira kujya yibuka imirimo y'abana b'Imana mu kuganira kw'abana b'Imana. Niyo mpamvu rero hano turi kumwe n'umukozi w'Imana, n'umuvugabutumwa, n'umwana w'Imana, n'umurokore kabisa. Niyo umureba ubona ko agifite y'amasoni y'abarokore ya kera. Karibu cyane. Murakoze cyane. Amakuru ni meza. Urashima Imana cyane. Bakwita nde? Amazina nitwa Evangelist Daniel Gitangaza. Gitangaza? Bwavutse habaye isezerano ry'Imana, Imana yavuze. Byari ibitangaza. Ntabwo navutse nk'abantambara bavutse mu ntambara. Mu ntambara bavutse abantu babajije Imana igakora igitangaza. Nukuri Imana ishimwe. Amen. Nishimiye guhura namwe. Natwe turabishimiye. Yes, ni Hirwe TV rero turakwakiriye kandi Imana iguha umugisha. Amen. Ariko se hari ikintu kimwe nifuza ko duheraho tuganira. Ushobora kujya kunywera fanta mu kabari? Yego. Sure? Yego. Kandi uri umurokore? Yego. Kubera iki se? Impamvu ushobora kubikora, kuba umurokore ni kimwe, no kuba muri sosiyete ni ikindi. Bivuze ngo igituma ashobora gufata ya fanta nkayinywera mu kabari nuko fanta ndimo kunywa ntaho ihuriye n'inzoga abandi barimo kunywa. Kabiri, shobora kuba ndimo kunywa fanta umuntu arimo kunywa inzoga, ugasanga wenda ku bantu bakomplayininga cyane kuri ibyo bintu. Umuntu akaba ashaka kuvuga ese umuntu kari evangelist, kari umuvugabutumwa, kari umuririmbyi, akaba yanywereye fanta mu kabari. Ariko mu kabari ntabwo akabari kavuga yuko ari Sodomu cyangwa ariho habera ibyaha, ku buryo umuntu atajya. Ibyaha bikorwa n'umuntu ku giti cye. Bivuze ngo nje nshobora kuba ndi evangelist nkajya mu kabari nkanywa fanta yanjye ngasohoka ngataha. Yego. Noneho n'undi ashobora kujyayo akanywa inzoga ye agasoza agasohoka. Ubwo birumvikana uri muri babandi bakundana bakaba banasomana, nukuvuga ngo ufite girlfriend yawe ukaba ufite umusheri wawe wamukubita agakisi kabisa keza cyane. Oya, ariko tujye dutandukanya ibintu. Ubundi agakiza si intambara, ntabwo ari intambara yo kuba ariko ni ubuzima.
nicyo nshaka butandukanye n'ubuzima bw'abandi barimo. nicyo nshaka kukubwira. Ngaho mbwira rero nimba hari insomano y'abarokore hakaba n'insomano y'abapagani. Wowe hari ikintu urimo uravuga nshaka ubanza unyumve neza. Bivuze tandukanya kuba ndi muri relationship n'umuntu no kuba umuntu ari best friend wanjye. Sasa gusomana ni iki ahubwo? Gusomana ni ikimenyetso cy'urukundo. Atari bya bindi by'abiki gihe umuntu asomana n'undi bakamara iminota 3 bagisomana, aho biba byarenze gusomana. None se ubwo wari wasogongera inzoga ntukomeze wumva ko iryoshye nyine uko uri gusogongera ni ukomeza wumva uburyohe bw'ikintu wari gusogongera. Wewe urumva wakikura ku bintu biryoshye. Aho rero niho tujye kubona itandukaniro rya bya bindi wanyemerere wasoma uwo mukunzi. Nabikora. Teka nabikora. Ngaho sobanurira. Nabikora kubera iki? Ntago ari icyaha. Ntago ari icyaha. Ntago ari irari. Nukuri ntago ari irari. Niba ari irari uvuga ngo ujye usomana n'ubundi. Uretse guhita ushinze kuko njye nabyemeye. Ariko dutandukanye gusomana kugira ngo abadukurikiye babyumve neza. Hari gusomana biratandukana. Yes. Ngaho tubwira amoko yo gusomana. Hari ugusomana kw'ikimenyetso cy'urukundo ufitanye n'umuntu. Ikimenyetso ufitanye n'urukundo n'umuntu ushobora kumusoma ku itama, ushobora kumusoma ku gahanga, ushobora kumusoma ku munwa. Ariko igihe noneho gusomana kwa kabiri, igihe wasomye umuntu ugasa naho ugumisha umunwa wawe kuwe bikarenza igihe, ntabwo biba bikitwa gusomana, biba byabaye irari. Ngaho tubwira igihe nyacyo cyo gusomana kw'abarokore bemerewe gusomana igihe kingana iki? Igihe cyiza cy'umurokore ushobora gusoma umugabo wawe, kandi gusoma umugabo wawe ushobora gusoma sheri wawe, basi isogonda rimwe ni ikimenyetso, nta kintu kiba gikaze kirimo. Ni ukuvuga ngo abarokore bemerewe gusomana isegonda rimwe. Ni nko kuvuga ngo kakaba karabaye. Ibyo biba bibaye. Iguye birenze isegonda rimwe kaba kabaye. Bivuze ngo hari ikindi kintu baba bagiye kwinjiramo. Haba hari ikindi gikorwa kiri behind baba bagiye kwinjiramo. Ariko ngira ngo ibyo ngibyo bije muri no minsi aho amatorero ngaba bavuga ngo nayo inzaduka ziye niyo yahaye uburenganzira abantu kuba basomana basohokana. Ariko ntekereza ko indangagaciro n'uburyo abarokore kera bari babayeho baratinyanaga. Baratinyanaga ku buryo umukobwa n'umuhungu bashoboraga kuba abana bataranabona. Ariko ubu ngubu wanagenda umufashe kwa kundi mu muhanda mukarya n'agafoto. Viziyo yaraje, abantu basigaye babigendera. Ariko ku kijyanye n'amakanisa n'insengero, bivuze ngo urareba kera nk'uko bivuze ibyo byari kirazira. Ariko nanone twirengagiza ko hari ibimenyetso birimo kugenda biza. Bivuze ngo ntabwo gusoma umuntu ari icyaha. Noneho hari ibintu abakera bahinduye amakosa, ariko twebwe uyu munsi tubona ko bitari amakosa. Mubona ari iki rero? Unyumve neza. Yego. Njya nkunda gutanga ingero rimwe na rimwe. Tugira wenda imyumvire itandukanye bitewe na sosiyete, ariko buri muntu ku giti cye agira icyo bita doctrine. Unyumve neza. Bivuze ngo muri doctrine za muntu hari uko umuntu yigenga, hari no kuba hari amahame ya sosiyete runaka bamo. Bivuze ngo amahame ya sosiyete ntashobora gukuraho doctrine z'umuntu. Urimo uranyumva? Nabyumva. Bivuze ngo sosiyete twabayemo kera yo kuba ishobora kutubuza ikavuga ngo gusomana ntibyemewe. Bivuze ngo ayo yari amahame. Ese kubera iki iyo sosiyete yavugaga yuko gusomana bitemewe? Ubumva biterwa n'iki? Bwari ubujiji? Bwari uko batabonye televiziyo abazungu babikora? Byaterwaga n'iki? Impamvu ntekereza njyewe babikoraga, urumva umukobwa yajyaga kubana n'umusore wenda batari banahura. Ariko uyu munsi viziyo turimo nta nubwo mushobora munakundanye mukamara amezi 2-3 mutari mwabonana, ikibazo kiravuka. Sibyo? Kandi kiranga abantu bari kumwe ni proof, ibimenyetso. Bivuze ngo ibimenyetso nibyo bibigaragaza. Niyo mpamvu turavuga ngo urukundo kunzwe rubwirwa n'umwanya uhabwa n'ibikorwa ukorerwa. Umuntu ashobora kutakubwira ngo aragukunda, ariko ibikorwa gukorera bikakwereka ko uwo muntu agize gute agukunda. Gusomana rero ntago ari cyakuri wowe.
oya ntabwo ari icyaha kuri njye n'undi kandi unyumva akeneye doctrine zanjye si icyaha. Icyaha ni ukurenza urugero. Ni ukuvuga mu yandi magambo wowe gusogongera ku nzoga ntabwo ari icyaha, ikibi ni ukunywa nyine ugasinda ukagaragaza ko wanyweye. Uvuze ku nzoga turacyaganira wowe umuntu kuvuga ngo usomye ku nzoga ugasogongera na kabyeri ukaba ubasha kunywa gakeya ku buryo nyine bitagaragara ko unakanyweye, ibyo nta kibazo. So Bibiliya iravuga ngo vino ni umukobanyi, cyangwa reka ndaza kubisanisha n'ibyo turiho kugira ngo unyumve neza, sibyo? Sasa ibi dukora iyo ubikoze nturengere ntacyo bitwaye. Ndaguha urundi rugero kugira ngo uze kunyumva neza. Umuntu abantu bashobora kuba ari bane, abakobwa babiri n'abasore babiri, sibyo? Umwe akaba ashobora gusoma mugenzi we rya segonda twavuze, wa wundi akaba ashobora kurenza akageza umunota umwe. Bivuze ngo wa wundi warengeje rya segonda umubiri we wamaze kuzana magnet rukuruzi ituma habaho reaction yo kuba yumva yahura na wa wundi bari kumwe, barimo bakorana cya gikorwa. Sasa wa wundi wamusomye isegonda rimwe ntago yabonye nago umubiri wabonye umwanya wo kwisuganya ngo habeho kuba binjira ku irari ry'umubiri. Hanyuma rero bishatse kuvuga rero ngo wasomye n'akacupa kubera ko wasomyeho ntago wahita wumva rwose usinze cyangwa se usomyeho nabyo nta kibazo, kuko nakarokora kaba gakenewe. Usomyeho ntacyo bitwaye, birumvikana ko ntacyo bitwaye. Biriya nimba ntacyo bitwaye no gusoma ku kayoga gakeya ntacyo bitwaye, kandi birumvikana kave rouge kave blanc ugasomaho akantu gato cyane n'ibisanzwe n'ibintu byumvikana nawe. Ndumva utabihindura, nimba utahinduye biriya nubwo usoma gakeya, mbega ibintu byose biri gakeya nta kibazo. Oya no kuvuga ngo unyumva neza ntabwo nabyo ndabivuga, ntabwo ndi bubihindure. Impamvu nakubwiye ngo vino ni umukobanyi ni iyihe? Iyo unyweye ukarenza urugero ntago nandengeje urugero nasomyeho. Ni ukuvuga rero umuntu ni ukuri niba unankurikiye sinywa inzoga wenda banyumve njyewe, ariko ntago nshobora gucira urubanza umuntu wasomyeho gakeya, ntago namucira urubanza. Urimo uranyumva? Agakiza kawe kari moderine kabisa. Oya dukura abantu mu rujijo. Ndagira ngo dukura abantu mu rujijo badukurikiye. Abarokore bitwaje gucira abantu imanza. Nanjye ndi umurokore ndabizi, sibyo? Ariko kuba turi abarokore ntibiduha uburenganzira bwo kuba twakinjira mu buzima n'idipfu bwo. Ntabwo turimo hano guca imanza, turimo kuvuga ukuri. Turimo turavuga ukuri. Turimo turasobanura. Ni ukuvuga ngo turavuga ngo umuntu aramutse anyweyeho gakeya ku kayoga gasomaho ni ukuri nta kibazo. Ikibi ni uko yanywa nk'ikirahure akiyongezaho ikindi akenderanya, kuko vino ni umukobanyi. Evangeliste Daniel arababwiye ngo nunyweho gakeya cyane ngo nta kibazo, ni kavuze. Ndabisubiramo mbwire ndaguha n'ibyanditswe. Mbwira. Turaza kureba n'ibyanditswe version. Wowe reka mbaze ngera hano byanditse ngo nusomaho ntacyo bitwaye. Ngo nusoma ntacyo bitwaye. Impamvu ndimo ndabivuga gutya tuze kubyumvana kimwe neza n'abadukurikiye. Tuze kubyumvana neza. Ubwo wowe nakumvishije nanone ushobora kuba nanone abantu abakristo cyangwa se abantu baza mu rusengero biyambira nk'utuntu kudukora tugera hano utuntu tumini, abo nta kibazo ntacyo bitwaye binjire. None si uwo muntu wamwirukana mu rusengero? Ariko se aje wamwirukana? Ntago wamwirukana, ariko ntago wabura kumubwira ko akwiye kwambara neza. None habibwirwa ryari? Habibwirwa n'igihe wabimubwiriye, ariko ikibazo nuko mutayimubwira kubera ko namwe mwamureba mukabona mukeneye gukomeza kureba uwo muntu mukabona birabaryoheye bigatuma mutabivuga. Oya sicyo rero. Biragoye kubona umu evangeliste nkawe ahana abantu ngo mwambare neza ngo mwikwize. Kubera iki? Kubera ko akenshi na kenshi ari igihe ntekereza ko bataranahindutse nabo babona bakabona ati nkabara nibo tuba dushaka bajye baza twirebere. Oya. Kubera iki se mutabivuga? Dore impamvu ya mbere ndi buguye.
ntabwo uwo muntu winjiye reka bari we ntanga urugero si ubwa mbere yinjiye ahubwo tubare arinjiye mu ikanisa amaze nk'ukwezi yinjiye ameze gutyo ariko n'ubu nta kintu uravuga. ndagira ngo tubanze twubyumve kimwe. Umuntu aje ari ubwa mbere yinjiye mu ikanisa yambaye gutyo sibyo, uwo nta kibazo, ubwa mbere aje ubwa kabiri agarutse kwa kundi bivuze ngo wenda tubare nta kibazo. ubwo urumva ubwa gatatu sasa niki gituma mpise mvuga ngo nta kibazo. nkeneye gucreatinga relationship yanjye na wa muntu kugira ngo muhindure. urumva akiza nkahita mukosoreraho ashobora guhita bifata ukundi kuntu. ariko sika nkubaza bitewe na doctor kuri umuvuga butumwa wigeze ukosora umuntu nk'uwo nguwo cyangwa utari umwe utari babiri barahari wanyuze mu yihe nzira? inzira nziza yo gukosora umuntu ashobora kwinjira mu rusengero yego akaza yambaye gutyo, hari umwambaro umuntu yambara ukabona koko ntakwiriye kwinjira, ariko nibikwiriye ko mpita mucyahira aho ngaho directly. binsaba njyewe uburyo mbikoramo nkiriyetinga relationship yanjye na wa muntu kuba yaba inshuti yanjye, ku buryo ushobora no kumutumira nkambwiye se byashoboka njye nawe tukazasangira ikawa. kubera iki? nkeneye ahantu turi bwicare tukaganira duhuje ku buryo ndibuze kukosora ryakoze. menye impamvu abavuga butumwa n'abahanuzi baguye mu byaha bimeze gutya. bagiye bakereyatinga ubushuti nabo abakobwa bameze kuriye baza kunywa ikawa bigashiduka kageze gute kabaye. n'urugero ntanze ariko wowe ntago byo n'urugero ntanze ariko ntago umuntu iyo umuntu umuhaniyeho ashobora kutabyumva ako kanya ariko umuhanire dukeneye gutakaza ariko urajya kumuhanira ahantu mu nkoraga kwawe. oya ni urugero nguhaye mu hantu hari private. nshobora no kumubwira ko nyuma amateraniro asoje waza gusigara tukaganira gato. wenda icyo nacyumva ariko icyo kunywa ikawa nacyumva kabisa. gusa byose birashoboka. byose oya ikawa ntabwo byashoboka. kandi urimo kuzana ubushuti, urimo gukereyatinga ubushuti, urumva kandi ntabwo rega ukosora umuntu baziranye bamenyeranye biroroha, no gukosora umuntu mutaziranye biragora. sasa ese wemera ko hari abakobwa bashobora guhabwa misiyo bakaza bameze kuriya kugira ngo babe bagusha cyangwa se bashyira muri confusion abavuga butumwa? ndabyemera pe 100%. wemera ko hari abantu ibishaka kugenda gutya aza ariyo misiyo akavuga ngo nge misiyo yanjye ni runaka, ariko mwebwe mugakomeza kubafatira byose icyarimwe buriya arashaka agaci. twebwe niyo shusho tubibonamo kuko abatari yagaragara uwo ari we. twebwe dushobora kubona yego ni umuntu utugannye, kandi umuntu akugannye ntiwamusubizayo, ni umukristo aje mu bandi turamwakiriye, ariko ntago twari twamenya mission ye. ariko sika nkubaze birumvikana kunyamenya ko ibyo uvuga ari byo. umukobwa mukundana yambara ati? umukobwa dukundana yambara gerageza, ntago tumuzi ariko gerageza uduhe ishusho y'uburyo yambara n'uburyo yambara, tureta tumenya nimba koko ba bantu ujye bakosora cyangwa se utabakosora, ariko nyine uvugisha ukuri. oya true ntago yambara nk'abo bantu pe. nibyo aragerageza. oya nta nubwo agerageza arikwisa. aho nureba kino kiganiro turagusuhuje kabisa. arikwiza n'imfura. ariko se wowe ubona bikwiriye ko umukozi w'Imana, umukobwa w'umukozi w'Imana agerageza kuganira ijambo ry'Imana, guhagarara imbere y'abantu atikontroye mu byo yambara? kuri icyo ndakivugaho. nta muntu ukwiriye kujya guhagarara imbere y'abantu atambaye yikwije. so wenda muri iki gihe hari imyambaro yaje abantu bambara. reka na kera yahozeho, ahubwo abakera bari bafite ubwenge. reka burya kwambara ubusa bigaragara yuko nta kintu umuntu afite mu mutwe. buriya kwambara ubusa, kwambara ibintu bigize bigaragaza ko mu mutwe w'uriya muntu nta kintu afite, kubera ko ntago bya wowe se kutajya usohoka wambaye akantu kagutya ngo ujya kuri botike. ni ukubera iki? kubera ko ubwenge ufite burakubwira ngo hari abambona kandi nkeneye gutanga isura nziza. naho umuntu ushirika ubwoba akaba yajya muri public mu bantu benshi yambaye akantu katuma abantu bose bamureba, uriya biragaragara ko nta kintu aba kibereyeho mu mutwe. tujye tuvugisha ukuri. nubwo abantu bavuga ngo ni uburenganzira bwacu
ngo ni bike byose, ariko umuntu wese wambara mini ikaba twayita ikabije akajya muri public mu mujyi muri basi n'ibiki ikabije inganite ya yindi nawe ureba ukabona irakabije reka turareba twese icyarimwe ariko nyine kubera yuko azi ko ashaka kukura attention y'abantu akavuga tureka ngende uriya muntu nta kintu mu mutwe. Ariko tubarebe ko ari abantu babiri, iki kintu tukibuke. Umuntu wambara ka kenda turimo tuvuga ya mini irengereye aba afite misiyo, cyakoze nanjye turabyemeranyaho. Noneho umuntu udafite misiyo utitaye ngo bara, noneho reka nguhe urugero. Yego. Hari umuntu wambara akaza mu rusengero, sibyo? Noneho akaza gutura nyuma y'abandi. Yego. Uwo muntu nkeka ntabwo arimo akora atura kubera ko afite uwo mutima. Ukabona aje gake gake yiyereka abantu. Uwo muntu aba akeneye abantu bamurebe. Uwo muntu nje mugereranya na wa muntu wambaye kakana. Rimwe na rimwe ugasanga mu rusengero buri kanya aricara ahaguruka asohoka yongera yinjira, akeneye ko amaso y'aba bantu amureba. Uwo muntu afite misiyo. Yego. Noneho aho atandukaniye na wa wundi, umuntu udafite misiyo uzi kaje mu ikanisa gusenga, yambara azi ko ahagiye atagamije kuba hari abantu yagusha. Rimwe na rimwe impamvu mvuze kugushanya, iriya myambara abakobwa bambara migufiya iragusha, igusha abantu pe. Niba hari n'unkurikiye yambara ukayambara utari uzi icyo uyambarira, iyo uyambaye uba urimo uragusha abantu. Kubera iki? Abantu twese twambaye umubiri. Ushobora kugusha umuntu ntakwegera ngo akubwire ngo iyo myambaro yambangamiye, ariko yamubangamiye. Ya. Hari n'abantu dutinya kureba bitewe n'ukuntu yambaye, tukavuga ntabwo twareba ku kibero tukabyihorera, ukifata kandi ubwo urumva turimo urarwana n'ubwonko bwawe. Urashaka kurebayo ubwo umutima ati nturebe ubwonko ati reba umutima nturebe. Bishatse kuvuga ngo biriya bintu tubitandukanye. Mutandukanye inzu y'Imana na buwate n'utubyiniro. Yego. Kandi tugaruke no hanze y'utubyiniro. Iriya myambaro bambara igeze hano ni imyambaro yo mu tubyiniro, si yo mu muhanda. Tugaruke no kuba mama, n'umumama wambara gutyo nawe akwiriye nta n'umubyeyi ukwiriye kwambara gutyo. Niba unambaye gutyo ndi umubyeyi, bivuze umunyarwanda aravuze ngo uwibahetse yigisha uwo mu mugongo. Bivuze ngo umubyeyi wambaye gutyo byanga bikunda n'umwana ugenzuye usanga yambara nka mama we. Isuka igira isoko. Niyo mpamvu rero turimo ndimo ndabikubwira ibi ngibi. Ntago nje mbishyigikiye ko umuntu aza mu rusengero yambaye akantu gacumuza abantu. Basi ambara akantu kagera ku mavi. Ariko waje kwereka abantu ibibero byawe, ntago muri kanisa ari muri dushe. Oya, tubiganireho tubyumvikaneho. Kandi aricyo navugaga na kiriya cy'inzoga, abantu bakimenye. Mu ikanisa ntago tunywa inzoga. Ariko reka tutarava aho ngaho, ntekereza ko hari indi mutuma abantu bambara kuriya. Rega mwebwe abasore cyangwa se abandi bantu b'abasore ntimugitereta abantu bambaye ibintu birebire byakubita ihuko, musike mutereta abantu bambaye utuntu tugufi. Bishobora kuba ari niyo mpamvu abakobwa bashaka ko kuko bashaka kurambagizwa, kabashaka guteretwa, akaba ariyo mpamvu yatuma yambara biriya kugira ngo mubone, hanyuma uze kumwakana imbere cyangwa se bamutereta. Byashoboka ibyo bintu. Yo, nabyo birashoboka. Ariko tuze ngaruke ku ruhande rw'abasore. Niba uri umusore unkurikiye, nje kubera ko nkunda kuganirira n'abantu ku bintu bya relationship. Nkunda kuvuga ngo umuntu wakunaniye mu guteretana mukirambagizanya, ntago muri fiançailles yahinduka. Nibyo. Niba uri umusore ufite viziyo, uwo mukobwa ugiye gushaka wambara gutyo, udashobora guhindura iyo myambarire ye murimo guteretana, ntabwo nubwo mwafiansanya azabihindura, kandi ni ukwica viziyo yaba azabakomokaho. Nyine iyo myambarire arimo kwambara muteretana, narabibonye. Rega abasore bashyigikira abakobwa da, akamubwira ngo nutambara akantu kagera ahangaha ntabwo biri bukunde. N'abasore barahari batanga ayo mabwiriza. Ariko ndatekereza niba uri n'umukobwa, umusore akakubwira ngo dukeneye tujyane wambaye ubusa, nawe ukabyemerera, n'ubujije. Baba we, uwo muntu nagamukunda, abamurarikiye gusa, ari ibintu bishaka kwirebera gusa, ari ukwirebera gusa, ariko atamufiteho vision yo kugira.
nayo nyine akeneye akubone wambaye gutyo nyine nagukenera mu bundi buryo yishimishe wowe akubone ariko nta mugambi muzima nta plan nzima gufiteho yabyo birashoboka abo basore mukagira imana nimba bahari wivuga ngo nimba barahari kuko nje nkora counseling kandi nganira n'abishuro nyinshi nganira yaba abakobwa yaba abasore umusore akakubwira ngo nje nkunda ngo mbashaka umukobwa ngo wambaye ngo akantu kagera hano ngo niwe mwiza erega ubwiza bwo ku mubiri ntaho buhuriye n'ubwiza bw'umutima yego ibi bintu mu byumve nahoze ndeba ku mashosho media impamvu mvuze ngo ubwiza bw'umubiri ntaho bihurira n'ubw'umutima gukunda umuntu wiyandarika ku mbuga nkoranyambaga niba uri n'umusore abankurikiye bakoresha social media banyumve n'abastari bazikoresha ni hafi ya bose ahubwo ni hafi muzikoresha niba uri umukobwa ukoresha social media wiyandarika umusore uzagukunda nukuri n'uwo musore aba yiyandarika kamemu umuntu n'umukobwa agiye kuri social media yambaye ubusa yego ese n'ubundi bya bintu tukeneye bya bintu agomba kuduhishira ko yamaze kubyereka isi biracyari uruhisho cyangwa byavuye mu ruhisho kabaye nyine nuvuga ngo ntagishaka umugabo umwe arashaka amaze gushaka bari kuri social media bose niyo mpamvu umuntu umwe atazagira ikintu amufasha ntacyo azamugezaho kubera yuko yiwe yamaze kwakira ibintu byatuma we amaze kumva yahaza abantu bose niyo mpamvu yagaburiye abantu benshi kandi agomba kugaburira umuntu umwe wumva rero wa mukobwa nimukagaburira abantu benshi wapi hari umuntu umwe ukwiye kurya ibyawe naho nimba ushaka kugaburira abantu benshi ntabwo uzabona umuntu umwe kandi ntabwo wabana n'abantu bijana ni impaka umuntu umwe itegura nk'umuntu dukeneye abakobwa b'abanyamutima niba abanyamutima kurenza amasura yego isura irashukana ifesi y'umuntu irashukana ureba umuntu ukabona ari mwiza ariko wamugeza mu rugo nyangunda gusetsa abantu ngo iyi si yuzuye abakobwa b'amabandi n'abasore b'amabandi umutwara ameze neza wamugeza mu rugo agahinduka ibandi kubera ko warebye ifesi kuruta uko ushaka kumenya ku umutima we kandi umutima we ni ingenzi kuko Bibiliya iravuga ngo umugore w'umutima yubaka urugo ntabwo umugore wa make-up nyinshi yubaka urugo ariko wibuke yuko n'abamabandi barashaka abagabo nabo bashaka kurongorwa no se magira bigende bite rero nareke kubibandi abikisi kandi ari ibandi nigeze nsetsa abantu impamvu nkubwira dukeneye abanyamutima umugabo bita Nelson Mandela yarafunzwe umugore we amusanga muri gereza wumva abagore dukeneye abwira Nelson Mandela aramubwira ngo mugabo wanjye iyo nkurebye uri muri gereza mbona uri perezida kandi wimagine bivuze ngo umutima we ntiwumva ko umugabo ari muri gereza bivuze ngo dukeneye abantu bagira imitima itatubona mu buzima budafite agaciro yego abakobwa bakeneye abasore batababona mu buzima budafite ahubwo nubwo waba uri umukene akubonemo ko ejo uzaba Bill Gates niba urumva umugore yaramubwiye ngo nkubona uri perezida afunga imyaka 20 nyuma y'imyaka 20 aba perezida yego bivuze ngo hari amagambo abantu batubwira bitewe nabo turi bo ku buzima bwabo akazana impinduka ku buzima bwacu so dukeneye abagore b'abanyamutima batiyandarika batambara wijya kwerekana niba banadukurikiye sinzi ngo uzaba umugore wanjye n'uyu ariko gerageza wambare neza wabona ari wowe gerageza wambare neza wasanga wabona ari wowe ntabwo tubabuza kuba abasitari yewe ariko mu busitari mu ariko se abasitari kugira ngo umuntu abe umusitari ni ngombwa ngo yambare ubusa ntabwo waba umusitari ukambara neza ukesha icyubahiro cyane kimwe mu bintu ntinya kurambagiza umukobwa w'umusitari abakobwa b'abasitari naratangaje wundi narebaga social media hari umukobwa umwe w'umusitari ntari buvuge wapostinze atwite yambaye ubusa karabaye can you imagine uratwite uri kuri social media wambaye ubusa kose tugizanye ukuri
niba byanga bikunda cyo koza washakwa n'umugabo bahuje hari nawe kabisa kenshi na kenshi nta nkweto buriya nawe ariko akenshi na kenshi ntago bigaragara neza ntabwo ari byiza ibintu tujya tugerageza gukora ibintu abantu batari bunenge. N'ababyeyi badukurikiye turi abana banyu kandi turabakunda, mugerageze mwambare neza kuko uko mwambara niko natwe tubigiraho. Nicyo tubasaba ikindi kintu discipline kugenda icika kubera ko njya mbibona nko mu modoka ushaka ugasanga umukecuru araje cyangwa se umuntu uhetse umwana aho ugasanga umujene nkawe urahagaze uryumyeho wambura yicariye uryumyeho ukomeze gucata wanabyirengagije. Ni ukubera iki? Nari ndi muri bisi ngira inkuru nyinshi ariko ndagira ngo batwumve. Igihe kimwe nari ndi muri bisi hinjira umusaza, babwira umusore baramubwira ngo yari mutoya reka muvuge gutyo mwise umusore kugira ngo ntamwite umwana. Baramubwira ngo wahagurutse, umusaza akicara. Arabasubiza, naratangaye, yarabasubije ngo nta mwana uhagarara hejuru y'abantu bakuru. Urumva ikintu yabasubije? Noneho nabo barambwira ngo nta mwana wicara abakuru bahagaze. Nyamara iki kintu cyumve neza, bivuze ngo bisaba umwana asohoka guhagarara hejuru y'abantu bakuru, ariko mu buryo bwa discipline, kubaha birakwiriye yuko nta mwana ukwiriye kwicara umukuru ahagaze. Yego. Ariko ino migani bajya babanza banayitekerezeho. Kandi niba aca umugani n'ugiye kuwusubiramo abanze yumva impamvu waciwe. Ndagira ngo aka kantu ngace batazongera no muri bisi ngo umuntu avuge ngo nta mwana uhagarara hejuru y'abantu bakuru. Uyu mugani impamvu waciwe, iyo abantu bakuru barimo baganira cyangwa bari ku meza, nta mwana ukwiriye kuza kubahagarara iruhande. Niyo mpamvu uyu mugani bawuciye. Bakanavuga nta mwana ukwiriye kwicara abantu bakuru bahagaze. Ibyo ni ibintu batanabishyize mu mugani. Ntabwo ukwiriye kwicara papa wawe ahagaze. Oya nibyo. Nasekeje abantu ndababwira muri bisi, ndabwira nese ubwo uramutse wicaye papa wawe wenda umupapa ahagaze iruhande rwa ari umusaza, ugasanga umukobwa utereta ni umukobwa we, ukazajya kumusaba, wazavuga iki? Ugasanga ni sobukwe wanze guhagurukira. Turabinginze mwubaha abantu bakuru. Uwo nguwo wubaha ashobora kukuviramo sobukwe, akakuviramo sobukwe, yanakuviramo umujyanama. Byose birashoboka. Ariko tujye tugerageza kugira ngo twubahe abantu bakuru niba bari mu bibazo. Ariko hari n'ibindi ujya kubona ukabona, tuvuge mu bintu bya business biri aha ngaha, umumotari ashobora kunyuraho bitewe nuko wenda twari tuvuye i Remera tujya Nyabugogo, ariko akabona urarwaye, yabona urwaye kandi akabona hazindi moto zihari, akabaguciye nka 5 akagufatira na situation. Baho ndabizi. Hakura biriya ni ibiki? Biriya rero nabyo n'ubujura. Nibyo? N'ubujura. Kuba bumvikanye se kandi nyine ubuze uko agiragwa neza. Ego. Bivuze ngo wa undi bitewe na situation yemera gutanga ikiguzi kirenze icyo yari gutanga kugira ngo ave muri situation yararimo. Ariko ntibikwiriye ku mumotari ko ushobora guca umuntu ikiguzi kirenze igikwiriye bitewe na situation umusanzemo. Kamemu wakabaye umuha ubufasha kurenza uko wakagize gute, wakashatse no kumuca ibya mirenge. Numva ari cyo cyaba kiza kurenzaho. Ariko biriya bari kububandi, bari kububandi, mota n'ububandi. N'ububandi n'ukuri barayadutwaye mu gihe cya corona no mu gihe cya ninjoro. Baratwiba, tuzasaba agasubizaho mubazi. Ntabwo yakemera kuyikoresha. Ariko abamotari bose siko bakora. Ariko abenshi bafite mutwe kantu k'utubandi. Abenshi barabikora. Benshi barabikora cyane, akagukubirana n'amasaha, yabona amasaha yakuza akaguca ikirenga kubera ko amasaha yakuza. Kandi kuri station igitangaje, essence ntabwo iri buzamuke. Ntabwo ni hahandi nyine. Ni hahandi. Ariko
bafite ububandi buriya birakwiye ko tugenda n'abamotari tukabigisha bagakizwa cyangwa se icyo kibazo cyangwa se iyo plaque tukayifata twamara kubishyura tukajya kuba reporting bakadusubiza amafaranga yacu sinabwo byashoboka birashoboka nabyo dufite ubuyobozi bwiza ugomba gukurikirana icyo kintu yego twumvikanye ariko twumvikanye kubera situation turimo ariko turabinginze bidufatirana na situation rega birashoboka ashobora kuba ari urugendo rw'igihumbi bitewe n'uburyo nge mbona umumotari twaganire njya nkunda gusetsa umumotari nkamubwira amafaranga akambwira ngo urampa 800 nkambwira ese waretse nkaguha 400 kushobora kuntwara neza twagera arankaguhereza icyatandatu kubera iki serivisi nziza ishobora gutuma utanga tip yego ahubwo kugira ngo uce umuntu ikirenga tanga serivisi nziza umuntu aguhe tip yego byaba ari byiza bishoboka ko mu kwezi abantu bose batazaguha tip ariko ni wabura abantu 3 pe ntago wababura rero niko kugira neza kurenze kwiba kandi rimwe na rimwe ari amafaranga barenzaho nta mumara agira oya ntawo ya ariko nanjye ubwo rero mbibi yakabanga kurimo tuvuga ku kintu cy'inzoga we numvishe ngo nta kibazo ntago navuze ko nta kibazo narinze ndimo ndarinda kuba twacira abantu imanza sibyo twigisha abantu kure kuva mu kibi sibyo ariko urumva umuntu unywa inzoga impamvu nabigarutseho cyane nabitinzeho ariko ubundi kunywa inzoga ni icyaha cyangwa si icyaha hano reka mbanze mbitekereze neza impamvu mvuze ngo mbitekereze neza umuvuga butumwa urimo gufasha abantu kujya mu ijuru kandi ukuri ni ukuri kubatura abantu rero tubwize ukuri kunywa inzoga ni icyaha kunywa inzoga ukarenza urugero ni icyaha sinywa inzoga ariko reka mbisubire muri Bibiliya ntago bigeze bavuga ngo nukumurenza urugero bavuze kunywa inzoga ni icyaha cyangwa si icyaha Bible ivuga yuko vino ari umukobanyi bivuze ngo umuntu wanyweye inzoga ashobora kwenderanya nicyo ayino karicyo Bibiliya ivuga Bibiliya ivuga ko umuntu wanyweye inzoga arangwa na bya bindi bibi noneho hano Bibiliya ivuga ngo turi urusengero rw'Uwiteka mu mibiri yacu ngo kandi utsemba urusengero rw'Uwiteka Imana izagira gute kunywa inzoga ni icyaha nicyo ushaka kumenya nsubiza gusa kubera kunywa inzoga ni icyaha reka mbivuge gutyo none se kankubaze yego ndagusubiza kunywa gakeya kubyo nta kibazo kirimo reka mbikubwira impamvu ngendagira ngo iki kintu tucyumve neza nasanze hari abakristo batanywa inzoga ariko barenze kuba babanyabyaha kurenga umuntu ibyo sibyo turimo turi ku nzoga tuvuye ku nzoga ndagira ngo none kankubaze gatoya gusambana ni icyaha ni icyaha ariko usambanye gatoya ntago ari icyaha oya gusambana ni icyaha ntuse kunywa inzoga gakeya katari icyaha kandi kunywa inzoga ari icyaha erega gusambana bitandukanye no kunywa inzoga ayiwewe ni ukuri biratandukanye urumva Rubangu ikibi oya baraza kutubwira n'abantu batwandikire muri comment batubwire okay narizi ngo no gusambana gakeya si icyaha oya gusambana ni icyaha ubwo gutukana gakeya si icyaha no gutukana ni icyaha impamvu gutukana ni icyaha ururimi rurarema iyo ututse umuntu ngo ni imbwa ashobora kutabimbwa ariko ntago umuntu akwiriye kubimbwa yego ntako bikwiriye ntago umuntu akwiriye kubimbwa kuko Imana yaremye imbwa kwazo ntago yibeshye ntago yibeshye nta mpamvu rero yuko umuntu wamwita imbwa nta mpamvu so rero kunywa inzoga mu nyumve ntago ndimo mbabwira ngo mujye kunywa inzoga yego ntago ndimo nshora abantu ngo mujye kunywa inzoga ariko reka mu kabari ryari merukayo mu mwaka utaha ngira ngo ushize urawashize ntabwo herukayo kera ntabwo uherutseyo ubu ntabwo byahindutse ntabwo byahindutse gute mukabe ntabwo byahindutse uruseyo kera bishobora kuba byarahindutse pe utari wakiza wigeze uzinywa utari wakizwa njyewe cyangwa wavukiye mu gakiza ntabwo nigeze nywa inzoga kuva wavuka ntabwo nigeze nywa inzoga habe n'ikigage
ikigage nacyo sinigeze nyinywa kandi baracengaga iwacu. ya sha wowe wabaye umunaziri kuva kera, ntabwo twakirwa tukubaza ku by'inzoga. Reka tuvuge ngo kunywa inzoga Imana ibafasha abazinywa bazireke, nibyo byatanga amahoro kurushaho. Inzoga zituma umuntu yanduranya. Impamvu turimo turazibabuza n'impamvu leta zibuzanye. Umuntu wanyweye inzoga akora bya bindi bibiri tubuza. Niwe usambana, kuko inzoga zirashukana pe, zirashukana, niwe utukana, niwe urwana, niwe ukora bya bintu byose. So niyo mpamvu icyo urimo uravuga ndacyumva, kandi impamvu ndimo mvuga ngo kunywa gakeya nta kibazo n'iyi ngiyi. Barahari bazinywa ariko batenderanye. Impamvu ngiye ntavuze kuko kunywa gakeya nuko iyo akantu karyoshye, umuntu arakomeza kuko ngiye ntekereza ntangira kunywa inzoga natangiriye kuri byeri, nanyweye byeri bwa mbere nari nyweye numvira rura mu mubirizi nyirishira harahirya, ndongera bwa kabiri numva itangiye kuryoha, bwa gatatu rero yatangiye kuryohera kugeza igihe ntangira kubona bayisutse mu kirahure ndi a distance, ndi muri metro nkazingaye, wumva agatima kamushije amahoro. So rero ibintu byose kugira ngo ucike ku kintu nuko na gakeya ukareka, kuko gakeya ashobora gukururira kunywa byinshi. Nicyo ndimo ndavuga, ntago turimo tubabwira ngo bajye kuzinywa, kuko uri butangire nyine gutyo bizarangira zinyweye. Kandi iyo utangiye gutyo ukinjira muri societe y'abantu bazinywa, birangira uzinyweye. Okay. Rero tugana ku musozo, ngira ngo ugiye kuturirimbira akaririmbo kamwe kuko uri umuririmbyi. Hanyuma uturirimbira akaririmbo kamwe ko kuramya keza, hanyuma udusengera Imana dutahe dusoza ikiganiro. Yego. Nta kibazo. Kandi baririmbire gatoya, ntago ndi buririmbe ni gatoya. Akantu gatoya. Mu mayira ataha iwacu nahasanze umuntu ubabaye, yashashe imirimo ye yose imbere, nta soni afite zo kuyerekana, arasenga ababaye, atese niki gituma ntezwa, niki kimbuza guhirwa, niki kimbuza guhirwa. Yumva ijwi rimubwira riti shima ko byose wabyujuje, hariho kimwe gusa nkugaya, ndakugaya ko wirengagije rwa rukundo rwa mbere, wananiwe kubabarira, urababaye. Hamagara babandi bose abaguhemukiye, abo wakoshereshe, ca bugufi usaba imbabazi, bakubabarire maze ubababarire, maze mubabarirane. Urakoze cyane. Ngaho duhe nimero zawe, abakeneye kuvugisha basaba kuvugishe, hanyuma dusenga Imana. So urakoze cyane. Nimero yanjye ya telefone ushobora kumbonaho kuri WhatsApp ni 078 044 544 078 044 544. Ushobora no kumpamagara kuri 078 7 82 0360, 078 7 82 0360. Urakoze cyane. Namwe murakoze. Dusengere dusoza, usengera abadukurikiye bose, Imana ikomeze kubagirira neza. Reka twubahe Imana dusenge. Mana ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, tugushimye kubwo mugambi mwiza ufite ku bantu bawe. Kuva warema isi kugeza uyu munsi wa none, icyo tuzi neza no ufite umugambi mwiza. Nta kibi wifuza kugirira ubwoko bwawe, nta kibi wifuza kugirira abana bawe. Dusengeye abantu bose bari badukurikiye babona ineza yawe.
ukwezi kwa 10 ubereke ukuboko kwawe, kwa 11, kwa 12, gukomeza n'indi myaka yose iri imbere. Ubereke ukuboko kwawe, ubereke kugira neza kwawe. Ahari amarira hahinduka umunezero, ahari agahinda hahinduke kwishima, abari barwaye mu bitaro bakire, ineza yawe igere ku buzima bwawe. Niko sengeye mwami nyiringabo Imana nabo twari kumwe ahangaha, ineza yawe ikayangane ku buzima bwabo, wagura imbago zabo ubagirire neza mu izina rya Yesu, amen.